Ah, manager. Karame. Ugiye he? Kumva naje kuri boss. Ntawe uhari. Ese ko nuze gushyiraho imbaraga ukenga? Ntawe uhari. Yavuze ko ntawe winjira nta n'usohoka pe. Ni iki kibazo cyaba cyahabaye? Urabona ukuntu ibintu bimeze, ntabwo winjira. Habaye ikihe kibazo? Nta winjira nta n'usohoka ariko uri kuvugira ku gihumbi cyawe umaze. Umenya ko uri umukozi nawe ntukajye ushaka kugera. Ntaho Ariko ubundi manager wari ubizi neza. Sawa, nzayagusubizayo impembo, nzayagusubizayo impembo. Nyine ikibazo cyabaye ibyo bura ni iki? Bose yavuze ko nta winjira nta n'usohoka, ndagusohora nkwikoreye. Ukageraho ukasobanura wowe uretse kubeshya ibanza wundi uri umukozi. Njyewe Noneho isaha boss buretse ubyumve hano, noneho ninjye urimo wica ugakiza k'uyu muryango, ntabwo wajya hariya ariko. Sa nabi noneho ubwo umubwire ko namushaka. Namubwira iki se uzagaruka? Igihe bahereye. Yavuze wumvise bimeze bite? Ibyo nyine ntabwo nabitinzeho cyane, tugomba kubifata uko biri. Ntabwo wabitinzeho cyane ko tutabitinzeho se? Cyangwa se nabitindaho gute niba byarabaye? It's okay. Mwese bisekeje se? Birababaje, ntabwo bisekeje. Akaba ariyo mpamvu yanze ko dusanga mama mu cyaro se buriya? Birashoboka cyane ko ubwo urumva niba ameze uko bafitanye amabifu ya danger arenze. Dufate yuko ari nayo mpamvu tuvuga ngo mama agaruke akabyanga. Of course, birashoboka cyane. Mama akaba yari azi neza ko njye nawe tudahuje papa cyangwa wowe nanjye tutamuhuje, ntanabitubwire. Azi ukuntu ababyeyi babika ibanga, yarabyize. Ubuse ninde utavuka hano we? Buriya ni wowe. Si we mukuru? Abandi mukuru se bivuze ko hari nyine wasanga ari nawe. Okay, birashoboka ariko nta kundi. Sha niba ari uko bimeze, ariko ndumva Viyo afite ishingiro tu. Niba ari byo bintu mama yakoze, numva Ese reka ntabwo mbanze atanze kugarukira papa. Ujyana njyewe nta nubwo gupana namugarukira kubera ko rega bibaho cyane, mbese ntabwo urabibona. Atabimubwiye mbere hose. Usanga babiziranyeho cyangwa yarabimuhishe, ariko se yabimuhishe bafite ibyo bapfa. Niyo mpamvu nyine yamwirukanye, yarabimenye aramwirukana, twebwe aradusigarana. Yaba ari njye, yaba ari wowe, pfa kuba uhari, kandi njyewe niba ari njyewe mufata nka daddy wanjye tu. Sha ntaribi mwana, gusa nyine bino bintu ntabwo ari byo pe, ndumva njye binancanze, sibura nk'ibiki we. Nuko nyine tubyakire uko, ntabirenze. Ntari ibigero, nzanira icyayi ninywere. Ah, waje ukakirebera. Twagire kagasuzuma. Kandi ndakuruta. Sawa nyine, kandi nyifatire nabi. Ntare. Amakuru se? Meze neza, Derek. Amakuru se? Cya amakuru yari meza. Ugiye se? Cyabona ndi muri kugira kugira ngo kige ku kazi byibura. Okay, ndabona umeze neza. Cyane, meze neza cyane. Ko tuburanye se? Turi kumva nyine akazi kaba kabaye kenshi, nawe uragenda ukabura burundu, ariko gusa umeze neza, ndabona rwose umeze sawa. Bo ariko nawe nuko. Byifashe bite se? Urebye byari ibyo. Biragenda. Yego. Okay. Ese andi makuru? Cyane meza kabisa. Bo. Hagati aho rero shamirwa kujya mu cyaro ejo bundi. Uve mu cyaro heza. Ngiye gusura mama Sandra. Sawa, nyakubahwa agiye kumusura. Sha yarambeshye uriya mukobwa. Yasanze mera ameze neza ku rwego rwo hejuru. Kumva ni sawa nimba ameze neza ni byiza. Gusa nyine wenda ahantu habaho wavuga gutya, ariko umurebye ntabwo wamenya ko ariho ataha. Ntari kuva ameze neza habizahinduka. Sha ameze neza pe, nta kibazo, imbonye yari yankuye umutima uriya mukobwa. Yagusura Ngo mawe. agira amahirwe kuba yaragiye ugasanga ameze neza, nubwo nyine ubona umugabo we nawe batamwitayeho nk'uko bikwiriye, ariko bizahinduka. Hasi buriya wewe ukibona buriya bosi wawe bizagenda bite? Biba bigoye kuko buriya iyo umugabo yagiye mu rundi rugo ugasanga yinjije undi mugore mu rugo wowe akamwirukana, biba bigoye nyine, ariko hari igihe bigera nyine bigahinduka bigakemuka, ugasanga yisubiyemo, agasanga amakosa yakoze yo kwirukana umugore wa mbere bigatuma Yongera akisubiramo akaba yamugarura. Sha, reka dutegereze. Naramusuye nyine, ariko ntabwo nyine nigize mwerura ko nyina na Sandra dukundana. Yakize ni bya bindi byacu nk'abana nyine, nk'uko tugenda nka kera nuko. Ariko ndahamya neza ameze neza, byari byanteye ubwoba ariko ameze neza. Sha, ndi kumva ari sawa, reka nanjye Ewa. mbe nkomeje rero. Ntari bigerayo, reka nanjye nerekere aho hepfo ntari. Yewe baba hano. Karame, karibu. Muri aho. Ntawe mugabo mwiza. Amakuru ni meza. Eh, Reka mbazanire tureba. agatebe mwicare. Se ndagatera hibanza hano, ariho hari agacucu. Hano niho hatara ikizuba. Karibu mwicare. Mumeze mute se? Ni amahoro. Mugize neza kudusura. Da, hari icyakizanye hano rero. Ndakumva. Aba bana bamaze iminsi bambaza ibibazo byinshi. Nabaje kubasobanurira ariko se nabayirurira. Wowe rero fata umwanya usobanurira abana bawe. Ibiki? Babwira ukuri kose icyatumye ugenda. Ko ntabwo ko mu bana bahari harimo utari uwanjye. Ubwo rero uberurire, ubabwire amakosa wakoze, abana nabo bayamenye, batuze, bamenye amakosa yawe. Kuvuga ko n'abana naraguhemukiye. Ibyo ni ibyawe, ubasobanurire neza ko byagenze, abana bicare babizi, bave mu ruhirahiro. Kuko byose niwe wabiteye. Iyo uza kubimbwira na mbere hose nta kibazo cyari kuba gihari, ariko urampisha rero ntabwo nshobora kubyihanganira. Abantu uza kubabwira, basobanura byose uko bimeze, nicyo cyakinzanye nta kindi. Ese mugabo mwiza, icyo kintu urumva aricyo cyihutirwa? Ahari abana bamaze gukura, ni bakuru, ibintu batamenye kare. Mbese mugabo mwiza, ubu icyo kintu nicyo urabona nagikora, urabona nzagishobora? Abana bamaze kuba bakuru, nta yindi nzira ibi bintu byanyuramo. Uraba waranyanze, waranyirukanye, kandi koko kubizi ko nakoze amakosa, nagusabye imbabazi ukazinyima, n'abana koko nabo banyangiye, naba nsigaye. Kugira ngo abana bagire umutima mwiza batuze, ni uko bagomba kumenya amakosa wakoze, ukababwiza ukuri, ntacyo bitwaye. Nuko ukomeza kubahisha, nabo bizakugiraho ingaruka zindi. Kandi ikintu cyose kugira ngo nkubwire, njye nta mpamvu mfite yo kujya kubasobanurira uko byagenze. Si wamubyaye, si wamutwise, ugomba kumusobanurira uko byagenze, nta bindi ni ibyo ngibyo, kandi nigendeye. Murakoze kwa mwari mugize neza kunsura. Mana yanjye, ese noneho ndabinyura he? Ndabigenza nk'abo bana, nzababwira mbigenze, nzabicisha mu ruhe rurimi, nzabivuga nte? Ariko yampemukira, uriya mugabo yambera umugome, yambera mubi, yanyicira ubuzima. Ewe, reka nkomeze ibyo nari ndimo. Mwana, ngiye ndambiwe kujya umpamagara mu nzu iwanyu, ndabirambiwe pe. Ushaka ahandi hantu duhurira, apana mu rugo iwanyu kabisa. Rambirwa kuza hano mu rugo turi gutwara iki? Kuba mpaguhamagara ukahaza ko ubwa mbere wahaje se? Okay, ni ibintu bibiri gusha ku ntego. Igihe twahariye tuvugira gusha ku ntego y'ikintu wampamagariye. Uri kunshakira iki noneho? Ndashaka amafaranga yanjye. Amafaranga? Ya, amafaranga yanjye naguhaye. Ya mafaranga yamuhari. Yo kuvuga ngo hari ndebye ntabwo mbyitayeho. Ndashaka amafaranga yanjye naguhaye, kuko icyo nabwiye ntabwo wagikoze. Noneho mpa akazi ngakore noneho. Narakaguhaye kakakunanira. None urifuza iki? Ndashaka 1.5 yanjye naguhaye, uyinsubize, ibindi tubirangize. Umbwire wa mukobwa, nushaka witonda. Jewe nta nubwo nanaruka. Kandi umenye ko nta nkoko iruka. Kuba nkundana na murumuna wawe ntabwo ari iturufu yo kugira intwari ko ushaka. Okay, niba warampaye avance plutôt narayakiriye. Akazi rero kumpa akazi gakora. Ibindi bintu byo mpamagara ntabwo ibyo bintu ntabwo nkeneye no kubyumva. Naguhaye avance, nguha akazi karakunanira. Kuki kakunaniye wanka amafaranga yanjye? Okay, cyane ujye kundega. Si urabona njye nabona umwanya wo kukurega? Icyiciro umwe wo nakubwiye gukora ibyo nakubwiye kumukorera byarakunaniye, niwe ugiye kubikorera kugira ngo ubone ko njye ntafitanye imikino nawe n'ubu udashobora kumuha amafaranga yanjye. Uri kuntera ubwoba Aho se? Marita yari agiye kujya ni wowe ugiye kuhajya. Uri kuntera ubwoba se? Bw'iki? Amafaranga yanjye naguhaye, umva mwana, ni menshi pe, ntabwo nayahara. Kandi ikindi ndakugereka aho arenze ariya, ku buryo nawe noneho ujya mu cyimbo cya Marita kugira ubone ko nta mikino mfitanye Sawa. nawe. Ndagira ngo rero nkubwire iki kintu, nkukurire n'inzira ku murima, ku buryo n'undi munsi ibi bintu uri kwirirwa ugira wigirishwa ibiki n'ibiki utazongera. Kuba nkundana na murumuna wawe ntabwo biguha uburenganzira bwo kuntwara uko ushaka, urumva? Ikindi, ibyo wavugaga byose ndabifite. Nugerageza kwitambika mu nzira yanjye, amakuru yose ndayafite, nzayatanga, nzaza nabibwira no mu rugo bakamenya ukuntu byagenze, urumva? No kuri polisi, ntugire ngo byarangiye hariya gusa twavuganaga. Buriya nari record, nari kurikodinga, mwumvishe se? Umva mwana, nawe yanjye ubwoba pe, sinjya nkangwa n'amakoma cyangwa imiyaga. Icyo nkubwiye cyo, ndashaka 1.5 miliyoni naguhaye, ibindi tubyihorere. Okay. Bitari ibyo urakurikira uriya mugore. Sawa, reka nta kibazo. Taha, taha, genda. Amafaranga yanjye ariko ndayakeneye. Bitari ibyo pe, icyo nzi cyo ntabwo uzagaragara we nutanga ibiceri byanjye. It's okay. Karibu. Ntanabiteze. Cyane, sawa. Ndabona akazi kamereye nabi. Akazi kaba karimo karagenda, nanjye ndimo no kubikora kugira ngo byibura ndebe ko business yatera imbere. Serious? None se ko Jeanne bimeze gute? Ndabona akazi kagenda neza, gatera imbere nyine nk'uko bisanzwe sha. Yeah, nta kibazo dena. Akazi uri kugakora ukabona ibintu ni sawa? Yego, biba birimo biri kugenda, nta kibazo. Ah, kagenda nta ribi. Nuko ingaruka si iwanyu mukora akazi sha? Hmm? Ni ibiki se izi mpapuro se? Mfatira impapuro ndimo ndakwereka. Iwanyu ni uku nguku mukora akazi? Ese izi mpapuro zikuye he? Izimenya ariko, izimenya. Yeah, wenda ndi kubona nziza gakeya. Okay. Ukambwira ukuntu wifata ukanyereza umutungo wa papa sha. Hmm? None se izi mpapuro zaza zavuye he byibura? Mbaza aho nazikuye, icyangombwa ni uko uzibonye. Byibura wansobanurira, nta kintu byaba bitwaye. Aya mafaranga wanyereje, wanyereje gute? Aya mafaranga papa arayazi? Twumva nyine, uri kumva nawe biragoye kuba nabigusobanura, yenda hari ibyo yagiye aziho, hari n'ibyo ataziho. Mbwira yego cyangwa hoya. Ntabwo nshinzwe kumenya ngo arabizi cyangwa ntabwo abizi. Arayazi, ntabwo ayazi? Yagiye aziho ibintu bikeya cyane. Kwa aya mafaranga? Izi document arazizi? Uri kumva nyine nagiye nima raporo nyinshi zigiye zitandukanye. Hanyuma? Birashoboka ko yenda yaba atarayibonye neza, ariko nyine bitari mu buryo bwiza. Amafaranga y'izi mpapuro uracyafite? Kumva nyine yarakoreshejwe. Mu kazi ka papa? Yeah, ubwo nyine uri kubyumva, ntabwo nakoresheje nk'uko byari bikwiriye, kuko ntabwo yagiye mu buryo nk'uko byari kugenda. Okay, ngomba kuzimushyikiriza rero. Zimushyire. Bigende gute ubwo? Nzishyire papa. Ah, ndi kumva rero Dina, birumvikana urwo rupapuro yenda rurabona ko atari mu buryo bwiza. Ibyo nashakaga kumva. Kandi ntabwo uri umuntu mukuru. Ndi umuntu mukuru? Eh. Ku mitungo y'iwacu? Uri kumva urwo rupapuro byibura uraruma mbe dusigaranye. Ndubitse byibura hatazajya n'undi muntu wenda byibura warubona. Ibi ibanga ryanjye nawe. Ngiye ngufashe kunyereza imitungo ya papa, nta n'ikintu mbiziho, ngufashe. Nyine uri kubyumva. Ubuhe document zanjye uzibike, uhite usibanganya ibimenyetso burundu. Oya, ngiye ndarubika, nta wundi muntu ndaruha, nawe njye nawe turaba tubizi. Umva we, nta magambo menshi mfite. Nubwo uri manager ariko ufite amafuti. Kandi nukomeza uzana bumeze gutya rega ndabivuga. Kugira ntagutanga. Hari ikintu kimwe nshaka unkorera. Kimeze gute? Nshaka ko baza umbwira, ariko niba uri bubyumve, nuramuka utabyumvise ndetse nyine ndwara impapuro nkurege. Yambwiye, nta kibazo, ndagikora. Uri ready? Nta kibazo. Nshaka ko Derek na Sandra ubashwanisha. Sinareka muhamagara ntafate, byagenze bitewe umuhungu mbara. Ngaho. Sandra, umeze ute? Sawa. Mbona wigunze se? Ntabwo wigunze kandi ari ibintu biri kugaragara. Gute? Habaye iki? Ntacyo to. Ko mbona wabuze amahoro? Meze neza mwana. Sandra, wasanga uri mu rukundo, ko mbona abantu baba bari mu rukundo biba byabacanze. Oya se. Reka rero meze bon. Nyamara Nyamara iki? nagufasha. Gute se bimeze? Sinzi nyine n'ibintu uri kumbwira ari ibiki. Sandra, kuko nta kintu njya nkwisha nawe nta kintu ujya umisha. Bigenze Ninde wakubajije se byibuze? Mwana yameze neza uri. Ubwo uri imba ntawe wakubaje, ubwo uri mu rukundo. Reka. Wowe urabona umeze nkanjye kera. Ntaramara gucangamuka ibintu bimuza. Ukuntu nanjye najyaga mu rukundo nkasa ugasanga ahantu mpagaze byamvangavanze, none nawe ndabona ari witonde. So nyine urabizi nta kintu nakanga kukubwira ko wakuri umuntu wanjye. Okay, icyo ngicyo nicyo mba nkeneye. Buriya utameze neza. Sha nanjye ntabwo mba meze neza nuko. Mani namagaye Derek guhera mu gitondo ntabwo yamfashe, sinzi ikibazo yagize kandi nta nubwo duheruka no kuvugana pe. Oh yes. Ni ukuri. Mwari wakuvugana ryari? Hashize iminsi ibiri. Iminsi ibiri. Se ntasanga yaragiye mu kazi yenda. Akahe kazi se ko yakora kose ko mbizi ko ashaka umwanya akahamagara. Ko buriya cyo witonda gupanika ibintu. Gute? Ubwo se rero ntabwo wapanika? Oya. Yego kubitekerezaho wabitekerezaho, ariko ujye ubanza witonde kuko hari igihe uba ari umwanya mukeya, haba ari akazi kenshi. Yamana message akamubwira sorry ndi busy turaza kuvugana, ko nta nubwo yagize abikora. Kumuhamagara igacamo se? Iri gusimbuka. Nahereye mu gitondo muhamagara. Asanga yari n'ama network. Network se zijya zibura umunsi wose. Umwandikire SMS ureka gusubiza. Namwandikiye aranyihorera no kuri WhatsApp yanyihorera. Wereka nkwereke. Wowe tuzatwara ibintu gake gakeya. Urebe urana amasaha aracyari kare. Uri buze kukuvugisha, si byo se? Narebe ngende navugisha ndazikubwira. Tunganya vuba vuba. Wowe ujye ugirira mu kwizera ariko. Si byo se? Urakaye ntabwo uba usa neza nuko none ukuntu byari byakuvangavanze. Bana ba bosi umwe azagera kuba mubi undi urukundo rumusaze.